According to the UN Environment, this is a decade on ecosystem restoration, and this World Environment Day is an opportunity for us to join other stakeholders in this journey. ACOS-based approach is built on four pillars. B is about building sustainable community institutions. E is enhancing environmental resilience. S is about sustainable business solutions, and T is transforming and inspiring others. Through this approach, ARCUS is working with over 280 community groups engaged in ecosystem restoration through sustainable agriculture, integrated water resources management, energy use efficiency, and integrated nature-based off-farm enterprises. Amazi, amabuye, byose ni ibidukikije. Nyuma rero kugira ngo mbibungabunge, mpereye ku butaka. Ubutaka ni ukuburwanya isuri, ucukura imirwanyasuri, ugashyiramo ifumbire y'imborera, ugatera ibiti ku mirwanyasuri kugira ngo amazi atazabutwara agakuraho itaka ryiza akarijyana. Bose twakoranye 2017 duha amahugurwa kuri ibyo nahereho byo kubungabunga ubutaka, bukaba buvuye ku biro 20 bikaba bigeze ku 100 ku mungoti. Ariko bose twigishije gukora ubuhumbikiro bw'ibiti, uyu munsi aribwo tubyaza umusaruro muri ayo mahugurwa yaduhaga. Ariko bose yatwigishije kubangurira ibiti, uyu munsi tukaba tumaze kwiteza imbere dukoresheje ubwo bumenyi twakuye muri ayo mahugurwa rukose yaduhaye. Kuva nabona amahugurwa byatumye umusaruro wanjye wiyongera, mpinga neza. Kuva nakorana na rukose nsigaye mpinga ku buryo bwiza butuma mbona umusaruro. Nk'ahantu nahingaga nabonaga umufuka w'ibishyimbo, ndabona imifuka itatu cyangwa ine. Noneho kandi muri uwo murima wanjye, kuri amahugurwa nahawe, nateyemo ibiti bivangwa n'imyaka, harimo gereveriya n'ibindi biti, harimo na kariandara. Ubu tuvugana njye natangiye kubisora mbikuraho inkwi, ntera n'ibiti by'avoka n'imyembe. Ibyo byareze ndagurisha, ibyo bizatuma bimfasha kuguma bungabunga ibidukikije, kuko wa musoro mbikuraho utuma mbona n'amafaranga kubibungabunga bizanyohera. Gusibura imirwanyasuri bizanyura kubera wa musaruro nakuye mu bya biti. Through this approach, we learned that success and sustainability rely on community participation, inclusiveness, ownership of interventions, and exchange of knowledge and experience. Additionally, ecosystem restoration efforts should go hand in hand with community livelihoods improvement to ensure strong motivation and commitment of the community on the long run.